neza amahoro n'imigisha biturutse kwa Nyagasani bibane namwe nk'uko bisanzwe mbahaye ikaze cyane hano kuri Amina's Love. Niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, njye nitwa Amina, nkomeje gushimira cyane abantu mwese musapotinga, munyereka ko turi kumwe, ndabakunda cyane, mu impamvu zo kugaruka cyane ko nari narabuze mukuri, naye mbakumbuye nanjye, mumbare ko narabicishije irungu muri iyi minsi ishize, ariko aka kanya nagarutse. Uyu munsi rero ndashaka ko nkora prank. N'ubwa mbere ngiye kubikora, ariko reka twizere yuko iri buze kuza kuba successful. Nukuvuga ngo uyu munsi ndashaka gukora prank ariko igamije gutuma tumenya ese iyo tugeze mu mahanga tutakaza akarango k'umuco wacu ko gutabarana, ko kumva ko umuntu ari mu bibazo ugahita uza wihuta uje kureba niba hari ikibaye, uje kumutabara, uje kumenya ikibazo agize. Muri rusange ndashaka kumenya iyo tugeze inaha biriyongera cyangwa se biragabanuka. Muraza kutubwira muri comment mugeranyije nuko mu Rwanda bimeze. Muratubwira niba mubona hano byiyongera cyangwa se bigabanuka. Ariko bari bunyirenza abantu ugiye guhamagara ntabwo nzi ukuntu biri bugende. Twagiye baranyica twagiye. Babeshye ko ndwaye mu nda. Aranyica yitwa Nora. Please leave your Uko nagize n'ubwoba. Hello? Oui, salam alaikum. welcome salam. Nazuko, uraryamye? Hello? Uraryamye? Ntabwo nsinziriye ariko. Sha umva ndi kubabara mu nda, wagira ngo harimo nk'imikasi n'ukuri. Yego. Kandi sheri ntawe uhari, sinzi aho yagiye, ngo ari buhave ngo ajya gufata kandi kumva nshaka guhita njya kwa muganga. Tumujyane. Tumujyane kwa muganga. Niba bishoboka rwose aho bwihuta ukuntu wumva ameze. Mva banguka. Kuba nawe nanjye ngoze prank. Wajwe ibura sawa. Twagiye ku wundi. Uyu we sindi bupfe kumubona. Hello? Oui. Salam alaikum. Walaikum salam. Akubuko koko cy'umuntu aguhamagara akakubura. Watabara nurangiye koko. Tabara warangiye kabisa. Umva nahamagaye mama Beni namubuze. Sheri ntawe uhari kandi mu nda hari kundya, ndashaka kujya kwa muganga. Nayimbwiye umuturanyi ngo ajye kumfatira ntari ku ishuri. Reka nze nkujyane. Ugiye guhita uza wihuta? Reka nsari. Ayisanga umujyane kwa bazanyirenza. Nze kugenda. Shayihute. Sawa. Kuba nawe nagufatishije gukora prank. Bamurenziwe. Urari kuba uwaza koko ndamubona.
byiza byibura mbonye ko ntapfira mu nzu ako rero ubu Amina uri kuvuga ngo cya aba ararenze ako nabonye ukuntu wamage kenshi ndabona ushaka ufite ikibazo noneho umbwiye ngo mabeni namubozi noneho ndakubwiye ngo reka nze nsige sani kwa beni basuni babuze mama beni kuki atahamagaye pe oya nari nabuze bose kugira ngo wacyari mu kazi. Your call has been Allo? Oui. Biteze? Nesta. Mese umubyeyi? Mese fresh mubyeyi. None se ko nshaka ko ndi kubabara mu nda papa Jumari ntawe uhari ndashaka yuko uza ukankora kwa muganga. Ntawe warembye ku buryo mvujya kwa muganga? Vuba vuba. Davota. Ekans. Bajumari hano. Bajumari yari yagiye ku ishuri ubwo ngubwo papa we naza ahita amunyuraho. Aramufata amasaha ntabwo aba yarenze? Oya. Okay, sawa. Sawa. ubu mutambeshye arambara ahatanyije n'umuturanyi wanjye aragica kamutu nawe aretse kuza ndi kumva biri koroha nawe aretse kuza ndi kumva biri koroha Uzi ko namaze gukubitamo ipantaro Rasa mu nda hamereye nabi ndumva nsaza kandi nahamagara abantu bose ndababura Amina ashaka kujya kwa muganga ubu nonaha ubu tuvugana sawa reka tuze sawa uragica baragica ubu bazi ko misempfa noneho yabawe barifashe ntibahakere bataramfata we muzi ko ibintu bya prank biba biteye ubwoba. Your call has been forwarded. Ndababuze barayica barayica rero nta kintu kirenze nk'ukuntu ari prank none nkaba nari nkubuze nayibuze noneho ndaje uzi ko twari tugiye kugaruka ariko nari ngiye guca kuri Walmart kugura ibipimo ngiye gutwara kwa muganga tukase tugiye kwa muganga kuri Intermount mu kanya 8:00 mwiruke rero icyo ari cyo nashakaga ijwi ryari rigiye neza wari upfuye kandi nturemba do nicyo mu rugo twara kwa muganga noneho ni ibibazo ako muzaza sawa nzajya bita nongeraho ngo naho biri siyasi sawa ngo turimo turajya kwa muganga ngo tugende ngo tumufate nona kandi natwe turi kugera kuri appointment none se ko numva yagiye guhera nk'uko nabibabwiye rero iyi prank ikintu yari igamije ni ukugira ngo turebe ese iyo abantu bageze hano
gufashanya, kwitanaho, guhangayikirana nyine bivaho, ariko mwabibonye ntago bivaho pe. Mukuri ntago nigeze, iyo birashoboka ko niyo nza kubabwira ati nshaka gukora prank imeze gutya na gutya, babizi bitari gukunda, ariko kubera ko byibura batari babizi, sinzi wari ugiye kwa muganga yaragiye kubireka ngo abanze amfashe. Buri wese arabana kubaza ati none se umwana bimeze gute na gute, kubera ko buri muntu wese hano abazi struggle zo kuba hano, ibintu biduhangayikisha biba ari bimwe. Niyo mpamvu nyine n'uwaza kugufata ahita atekereza ku mpande zombi, ese umwana ari hehe, ubusura bigenza gute. Nishimiye cyane yuko tutataye akarango k'umuco wacu ko gutabarana, kwitanaho n'ibindi. Muzatubwira muri comment niba mu Rwanda iyo utabaje umuntu ako kanya ahita kugeraho, cyangwa se agahita ashaka impamvu zituma adahita kugeraho. Muzabitubwira. Kandi ni ukuri havuyemo yuko nyine hano buri muntu wese ashobora kugufasha. Ndashimira cyane buri muntu wagitabye akabigira ibye, akavuga ati reka nirukaye ngende Amina ashoboye kuba atameze neza. None ababwira yuko ni ubwa mbere na nyuma nkoze prank rwose. Nimba hamagara ngo ndarwaye, utazagira ngo ntabwo ndwaye, nzabona ndwaye ahubwo nanarembye. Ikindi gukora prank biranagoye, biragoye byataruzi ko byagezaho nkagira ubwoba nkuba Mana Nyagasani, ubundi bareka ibintu barimo bagahita baza. Ariko purpose yari iyo kugira ngo turebe ko ibyo bintu hano bishoboka, ko umuntu ashobora kukwitangira akaba yareka gahunda ze akaza kubera wowe. Mwakoze cyane, nabakunda cyane abantu mwari muje kundeba, nta kibazo rwose, muzahite muza hanyuma tuzabisubiremo muhari. Abantu nabuze ndaza kubabaza abantu mwari mwagiye, ariko ndabizi yuko bamwe bari bakiri mu kazi, abandi bari mu masaha yo kujya mu kazi, birashoboka ko byahuriranye. Ndabakunda cyane, ntimwibagirwe gukora subscribe, share and comment. Bye.